biba byiza iyo ubaye umuyobozi kandi ukayobora neza. Uwo mwanya wicayemo w'ubuyobozi hari benshi baba barawuviriye amaraso ariko bikarangira batawubonye. Iyo wicaye muri uwo mwanya w'ubuyobozi, icyo usabwa ni ugutekerereza abo uyoboye ukabageza ku iterambere, ukabafasha muri byose. Ushobora kwibaza impamvu mvuga ibi ngibi. Birashoboka ko twese twamenye amateka atangaje y'umwami Ahabu mwene Omuri wayoboye igihugu cya Isirayeli akagishyira mu mazi abira. Ngo haye ikaze mu mateka y'umwami witwa Ahabu. Ahabu yari muntu ki? Reka tumuvugeho. Njyewe nitwa Engineer Sirumva Dani. Ngo haye ikaze. Ahabu ni umwami wa Isirayeli wayoboye ubwami bw'amajyaruguru mu gihe cy'imyaka 22 yose. Niwe wabaye umwami w'umunyamafuti kurusha abandi bose bayoboye iki gihugu cyari cyaritoranyirijwe n'Imana ubwayo. Mu myaka ya 874 kugeza 853 mbere ya Kristo, Ahabu mwene Omuri nibwo yayoboraga igihugu cya Isirayeli kandi yakoze ibyangwa n'amaso y'Imana kurusha abandi bami bose bamubanjirije ndetse n'abamukurikiye. Ntawageze ku rwego rwe mu kurakaza Imana. Yagerageje gukora mu maso y'Imana ya Isirayeli no kuyibabaza cyane kurusha abandi bami babayeho mu mateka y'iki gihugu. Isezerano rya kera rifata hafi ibice 4 byose risobanura ibikorwa bitangaje bya Ahabu, ibintu utasanga ku wundi mwami ubwami bw'amajyaruguru bwa Isirayeli. Igitangaje, ibyo bice byose ntibivuga ikindi uretse icyaha gitangaje cy'uyu mugabo wakorombereje Imana mu buryo bukomeye cyane. Ahabu yarongoye umugore witwa Yezebeli mwene Tibari umwami w'i Sidoni. Ibintu byatumye atangira kuramya ibigirwamana, harimo n'ikigirwamana cya Bali. Yatwawe umutima n'uyu mugore w'umupagani bituma yubaka urusengero rw'ikigirwamana cya Bali i Samariya. Ibintu byafashwe nk'ikizira mu gihugu, ubusanzwe cyagombaga kuba cyuzuye kubaha Imana kandi kigendera kure ibigirwamana. Iki cyaha cyari kibi cyane ku buryo cyatumye Imana iteza amapfa akomeye mu gihugu yari yaritoranyirije cya Isirayeli. Ku ngoma ya Ahabu nibwo Eliya yahanganye bikomeye n'abahanuzi ba Bali. Ibintu byaje gutuma yicamo abarenga 400 ku munsi umwe. Yezebeli umugore udasanzwe yahize Eliya ashaka guhorera abahanuzi b'ikigirwamana cye bari bamaze kwicwa. Ibi byatumye umuhanuzi Eliya w'Imana ahungira ku musozi wa Horebu aho Imana yamusanze iramubonekera. Muri iki gihe Isirayeli yari mu ntambara ikomeye aho yari ihanganye n'igihugu cya Aramu mu majyaruguru. Inshuro ebyiri zose Ahabu yatsinze bidasubirwaho Ben-Hadad. Uyu ni umwami wa Aramu ariko akora ikosa rikomeye cyane, yanga kumwica. Uretse umurwa mukuru wari Samariya, Ahabu yari afite inzu n'ubusitani bwiza i Yezereli mu birometero bike werekeza mu majyaruguru y'igihugu. Hafi y'aha hantu hari uruzabibu rwiza cyane rwitwa Naboti, kandi umwami Ahabu yararukunze cyane bituma yifuza kurugira urwe. Binyuze mu bucakura bukomeye bwa Yezebeli umugore w'umunyamahanga wa Ahabu, Naboti yarishwe maze Ahabu atwara uruzabibu yari yarasezeraniwe guhabwa n'umugore we wari usigaye avuga rikijyana. Kubera iki gikorwa gikomeye cy'ubunyamaswa, umuryango wose wa Ahabu wahanuriwe na Yari umuhanuzi w'Imana ko uzapfa hatarokotse n'umwe. Iherezo ry'ubuzima bwa Ahabu ryagezweho mu rugamba rwabereye i Ramoti y'i Galeyadi, aho yarahanganye n'umwami wa Siriya. Umurambo we wazanywe i Samariya aho yashyinguwe, kandi niho amaraso yari yuzuye umurambo we yakuriweho.
nk'uko byari byarahanuwe n'umuhanuzi Eliya. Umuryango we wose warishwe ubwo Yehu yakuraga ku ngoma Yotamu mwene Ahabu mu myaka 12 nyuma y'urupfu rwa Ahabu. Iyo niyo ncamake y'icyo Bibiliya ivuga kuri uyu mugabo. Mu mucyo w'ubusigaratongo uyu mugabo yongeye kugarukwaho inshuro zitari zimwe, kandi byavumbuye kuri we nibyo tugiye gukomeza tureba aha hasi. Ahabu ni umwe mu bami bake ba Isirayeli banditswe mu nyandiko za kera cyane z'abahanga bo muri Siriya. Nubwo hari byinshi muri izi nyandiko bitavuzwe na Bibiliya, n'amateka, ibikorwa ndetse n'ibindi bintu bitandukanye byakozwe n'uyu mwami ku ngoma ye bihura neza n'inkuru zivugwa muri Bibiliya. Ibuye rya kera cyane ry'umwami Shalmaneser wa gatatu wayoboye igihugu cya Siriya ryavumbuwe mu mwaka w'1861 Ikot muri Turukiya hafi y'umugezi wa Tigris ari mu majyaruguru y'iki gihugu. Iryo buye ryanditseho mu buryo busobanuye ibikorwa bya gisirikari by'umwami Shalmaneser mu myaka yamaze ayobora iki gihugu. Cyari igihangange mu gihe cyacyo. Ku bivuga umwaka we wa gatandatu ku ngoma ahagana mu mwaka wa 853 mbere ya Kristo, avuga iby'urugamba rudasanzwe rwabereye mu burengerazuba bw'igihugu yari ayoboye rwigaruriye ibihugu 12 harimo na Isirayeli. Shalmaneser yatangije urugamba hitwa Karkal hafi y'umugezi wa Oronte muri Siriya y'ubu, kandi niho avuga ko yatsindiye ibyo bihugu byose. Ku buryo butangaje Ahabu avugwa kuri iryo buye rya kera nk'umwami wari ufite ingabo zikomeye cyane kandi wanesheje inshuro ebyiri umwami wa Siriya. Ibi bihura neza n'ibyo Bibiliya ivuga. Dukurikije icyo Bibiliya ivuga, ingoma ya Ahabu yari yuzuye ubukungu bwinshi kandi yari umwubatsi ukomeye. Ubuvumbuzi bwimbitse bwakoreye Samariya bwagaragaje ko uyu mujyi wari ufite inyubako zidasanzwe kandi utatswe ku buryo butangaje. Mu myaka ya kera uyu mujyi wari warabanje kubakwa na Omri se wa Ahabu. Wari ukikijwe n'urukuta rufite metero 5 z'umubyimba, ariko kandi rwaje kwagurwa ku buryo bukomeye haba mu burebure haba no mu mubyimba. Ibyo byose abanyamateka bemeje ko byakozwe ku ngoma idasanzwe ya Ahabu. Ikindi kintu cy'ingenzi cyavumbuwe muri ubu bushakashatsi n'ubwogero swimming pool bwo mu gihe cy'umwami Ahabu. Abahanga mu by'ubusigaratongo bose bahuriye ku kwemeza ko aha ariho umurambo wa Ahabu wabarogerejwe ubwo yagwaga ku rugamba rwashyize akadomo ku buzima bwe. Nubwo ibyo byose byavumbuwe n'abantu batigeze kumenya Bibiliya kandi bikaza bihuza neza n'ibyanditswe n'abanditsi ba kera bayo, ntibibuza benshi bo mu gihe cyacu gushidikanya ku kuri kutibeshya kw'iki gitabo kiruta ubukuru buri mwe muri twe. Mbese turacyafite umwanya wo guhakana ubwenge ndengakamere bwa Bibiliya? Twifashishije igitabo cya Dr. Brian G. Wood mu kubategurira iyi nkuru. Aya ni amateka make cyane y'umwami Ahabu wayoboye Isirayeli, umwami waje gufatwa nk'umwami wababaje Imana cyane kurusha abandi bami babayeho. Ngiye guteguriye nkayakugezaho. Itwa Engineer Sirumva Dani. Imana iguhe umugisha.